Halo muraho neza nshuti zanjye nongeye kubasuhuza aho muherereye hose mbifuriza amahoro y'Imana mabwira ngo ndabakunda cyane nari mbakumbuye nkuko bisanzwe ni kuri Mama Zulu official mu kiganiro cyacu duhugurane mu tuntu n'utundi. Wowe rero unkurikiye ari ubwa mbere ndagusaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu uko bije, ahasigaye tujya tubana umunsi ku wundi. Mboneraho gushimira abantu bo mu muryango wanjye kwa Mama Zulu official. Nukuri ndabakunda cyane, njya mbona ibitekerezo byanyu muci nyuma mukambwira mukaza inbox mukangira inama mukampugura mukambwira muti Mama Zulu turabikunda cyane ibiganiro byawe biradufasha. Nk'ubu ngubu hari ikiganiro mperutse gukora ku bijyanye n'uko umwana ababyeyi tugomba kurera abana bacu. Hari umumama wahise ampamagara arambwira ati urantangaje cyane, tuzi ko ibyo bintu uvuze ikiganiro cyenda kibonye ndagifunguye ndakibona kuko hari aho byambayeho, ati hari aho mperutse kujya gusura, ati ahubwo ndafunguye ikiganiro cyawe nkimara kubyumva ndasetse ndatembagara nenda gupfa. Ati nigeze gusura abantu umwana wabo arurira ashambaguza imisatsi yanjye, mbese nakozwe n'isoni. So nagira ngo babwire ngo ibyo tubigisha hano hari abo bifasha, hari abo bigirira neza, bakagira inyigisho bakuramo, bakagira impuguro bakuramo, ahasigaye bikabafasha mu buzima bwabo. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bijyanye n'isuku yaba ari ku mubiri ndetse no mu rugo. Insanganyamatsiko y'uyu munsi iravuga ngo se isuku kuri wowe imeze gute? Wa mubyeyi wa hantu uri, waba uri umumama, waba uri umupapa, yewe niba uri umusore cyangwa se umukobwa, waba uri umwana mutoya ku myaka kuva ku 10 ukamanura, ndagira ngo tuganire ku kiganiro kijyanye n'isuku. Narabibabwiye rero ko uzajya bafite ibitekerezo dushyiraho nimero yacu ya telefone mu kiganiro cyacu, ukaba watubwira cyangwa se ukajya hasi ku ma comments ahantu dutangira ibitekerezo, ahantu handitse comment ukajya munsi ukandika ukagira gute ukatwunganira ku nyigisho zacu tuba twatanze, ahasigaye nawe ukagira abo wubaka, kuko uyu ni umuryango, ntabwo ari ibyanjye gusa, ntabwo ari ibya runaka, ni ibya twese. Umuntu wese ukurikira ibiganiro byanjye mbangira ngo bimugereho kandi bigira icyo bimufasha. Uyu munsi rero ntabatindiye, reka twige ku isuku, tujye kwiga ku isuku y'umubiri. Ese muntu ugomba kwitwara gute ku bijyanye n'isuku y'umubiri uhereye mu gitondo ubyutse ukaza kugeza nijoro nanone igihe uri buryamire? Ese isuku uyikora gute? Ubwo ni ku mubiri wawe. Ahasigaye twige tujye mu bintu mu tuntu n'utundi, mu bintu, mu bikoresho. Ese mu cyumba uhategura gute? Ese mu gikoni hagomba kuba hameze gute? Yewe muri salo aho wakirira abantu biba bimeze bite? Mu myambaro twambara, ese ugomba kwambara imyambaro imeze gute? Uyu munsi rero nicyo kiganiro tugiye kuganiraho, ahasigaye twese twungurana ibitekerezo, umwe ku wundi ageza tugira inama, nanjye mbagira inama, twese dusharinga tuganira kugira ngo twubake umuryango wacu. Niba narababwiye ngo tugiye kujya tuganira, ni ikiganiro cyanjye cyitwa ngo duhugurane mu tuntu n'utundi, murumva ko ntaho nzajya nsiga, ahantu hose nzajya mpakora. Uzajya wumva mwibye abikuremo, uzajya wumva agomba kuyisubiraho yisubireho, uzajya wumva ashaka kuba yatwigisha nawe ufite ikintu yatwigisha nawe aduhe izo nyigisho, tugende twishimira twese umuryango turimo tugenda duhugurana. Reka rero mbigisha ukuntu isuku igomba gukorwa uturutse mu gitondo uryamye kuzirinda ugeze nijoro uryamye. Ndabwira umumama, ndabwira umukobwa, cyane cyane reka twibande ku isuku y'umumama, kuko abamama tugira inshingano nyinshi cyane, tuba dufite ibintu byinshi cyane bituma isuku yacu ishobora kuba nkeya igihe turangaye, igihe tutabyitayeho. Isuku yacu ishobora kuba nkeya igihe tutagize gute, tutabitekerejeho ngo tubihe umwanya, turwanye ikintu bita umwanda. Reka rero duhere ku mumama, wenda ikindi gihe nzaza tuganire ku mukobwa cyangwa se ku muhungu ukuntu agomba kwita ku isuku. Iki kiganiro kizagenda kigira ibice bitandukanye. Turahera ku mupapa, duhera ku mumama, ubutaha tuzavuga ku mugabo, ikindi gihe tuvuge ku mukobwa, ikindi gihe tuvuge ku muhungu. Kimwe nuko dushobora no kubihuriza hamwe, buri wese agakuramo ibyo, kuko isuku twese iratureba. Rero reka mbabwire umumama. We mumama ubyutse mu gitondo, ese ukora iki nyuma yo kubyuka uvuye mu buriri? Ukora iki nyuma yo kubyuka uvuye mu buriri? Ese isuku yawe ihagaze gute ku mubiri cyane cyane ndetse no mu cyumba? Reka duhere mu cyumba noneho, hasigaye ubutaha tuzajya no mu gikoni.
cyangwa se naho turanahajya ubu ngubu ntabwo ntarirarenga ikiganiro nibwo kigitangira, ni iminota mike, nari babwiye nti iminota igitubana mikeya, ariko ibyo kuvuga bikaba ari byinshi. Ni byiza rero ngo muri iyo minota mikeya nabwo tujye tugira ibyo dukuramo, tugire n'ibyo tugira gute twihuguramo, tugira gute dusigaza. Nkaba navuga nti rero mubyeyi, mu gitondo byifashe gute? Ese iyo ubyutse ubigenza gute? Reka mvuge ngo wa mama we, niba ubyutse gerageza ujye muri douche. Mbere yo gusohoka hanze ugende muri douche yawe, yaba ari yo hanze yaba ari yo mu nzu, ukora isuku. Ushobora gutekereza uti se ndogo umubiri wose aka kanya kandi ngifite imirimo hanze. Cyane cyane araba mama iyo batari bubyuke bajya mu kazi, harababa bari mu rugo birirwa mu rugo, abo nibo turi butindeho cyane, kuko mu kazi ho umuntu aba yabyutse ni ngombwa, ni nk'itegeko akajya mu kazi amaze koga, yambaye neza, yisukuye. Uwo ni umumama ufite imirimo akora guhera mu gitondo kugeza nimugoroba bitewe n'amasaha atahira. Cyangwa se wenda guhera nijoro, hari abakora ijoro, mazamu wenda nko kwa muganga, mu masosiyete runaka atandukanye. Nibyo koko umumama arabyuka akisukura, akakaraba, akambara neza, ubundi akagira gute akajya mu kazi. Noneho reka twibande kuri wa mumama wiriwe mu rugo ufite akazi ko mu rugo. Buriya njyewe nimukajya muvuga ngo umumama wirirwa mu rugo nta kazi afite, wa mubyeyi we nibakubaza batukora iki, uzajya uvuga uti nkora akazi ko mu rugo, kuko akazi ko mu rugo karakomeye cyane. Ushobora kuba ufite abagufasha, babandi badufasha imirimo mu rugo, ushobora kuba utanamufite, yewe naho waba umufite birashoboka ko wagira gute nawe wajya mu gikari ugakora, kuko urugo n'urwawe, ukaba wafasha uriya muntu ugufasha mu gikari. Ndagira ngo nkubwire rero ngo igihe ubyutse wenda ufite imirimo hanze ugiye gukora y'imbaraga, isaba imbaraga, gerageza ukora icyo bita kubrosa mu kanwa. Ugire gute? Icyo bita kwitawaza ni ukoga mu myanya y'ibanga. Wamara kuhoga ukagira gute ukambara umwenda wo mu rugo wo gukora, wamara ukajya mu gikari ugakora. Buri muntu wese afite ukuntu akora isuku ye. Nshobora kuba nkubwiye ubwo buryo, ariko njye nkoresha ubundi cyangwa se n'abandi bakoresha ubundi. Ni byiza yuko n'ubundi mba nababwiye nti mujye muza hano mutubwire hasi y'ikiganiro, muduhe commentaire, mutubwire ngo mama ni byiza ko umuntu yakora isuku gutya gutya na gutya. Buri muntu afite uburyo bwe asukura yisukuramo. So niba nkubwiye ngo rero duhugurane, ni uguhugurana, ntabwo ari jye ubahugura mwenyine njyenyine, namwe ahubwo mugomba kuza mugahugura inshuti zacu, kuko Mama Zulu ni umuryango. Mama Zulu official ni umuryango, ino YouTube channel yanjye ni umuryango wanjye, kuko mwaje mukansanga, mukanyegereza, mukanshyigikira, mwabaye umuryango. Ntabwo ari jye ubahugura gusa rero, ahubwo duhugurane, tubyita guhugurana. So uwamara dusubira inyuma nyine dukomeze ku isuku. Wamara gukora ibyo bintu nkubwiye, wakoze isuku mu kanwa, mu myanya y'ibanga wahakoze isuku, ambara umwenda wawe w'umurimo wo mu rugo, ujye mu gikari, utangire ya mirimo yawe yo kuva mu gitondo. Noneho nugeze igihe cyo kuruhuka, umaze gukika, mu Kinyarwanda avuga ngo ni ugukika imirimo, mbese umaze kwishyira ku ruhande, uhita noneho ufata icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye muri douche, ngiye koga umubiri wose. Ndabwira umumama wirirwa mu rugo, ubwo wenda tuzagaruka ku bandi bakobwa, bahungu, kuko iki kiganiro ndabona kizaza mu bice nge nabibonye. Ahasigaye umaze kugira gute gukora iyo mirimo yirangije, ugiye muri douche, karaba umubiri wose. Noneho uhere ku mutwe umara ugeze hasi ku kirenge. Numara gukaraba, gerageza wisiga amavuta ndetse wisige umubiri wose. Hari abamama, njye naratangaye cyane kumva ngo umumama arakarabye, amaze gukaraba yisize utuvuta mu maso, yikubise utuvuta mu maso, ku maboko gusa no ku birenge, ahandi ntahasige. Wa mubyeyi wenda kubujije, mama niba ukarabye, karaba umubiri wose, nurangiza ubusige wose, uhereye mu maso ukageza ku kirenge. Isige. Numara kwisiga umubiri wose, wambara umwenda mwiza umeshe wo mu rugo. Tugira amakanzu twita ngo nayo mu rugo nyine manini yo arekuye y'abadamu, uyambare ituma uhumeka neza, cyangwa se wambara ko agasengera, harambara udusengera, harambara udukora n'udupira twatwo, biterwa n'ukuntu wambara. Asigaye ukambare gakeye. Hari abandi bantu ngiye guhugura, buriya hari umumama yigeze kumbaza atari ko se Mama Zulu, wowe uhora ufite makeup amasaha 24 kuri 24? Reka nkwigishe ngo no mu maso hawe ugomba kuhasukura neza. Ushobora kuba udakunda makeup, wowe yikunda yikore, kuko njye njya mbikora. Njya muri douche, namara gukaraba
nkisukura nkisiga, namara kwisiga nkimakiya kuko makeup ndayikunda iri simple, ntabwo ari full makeup, ntabwo nkora ya makeup ipika gutya y'abantu bajyana mu bukwe cyangwa se mu maseremoni atandukanye. Oya, nkora ka makeup ko mu rugo koroheje, niba ari akarabero ndagasigaho, niba ari agatiro ndagakubitaho, niba ari agafondete ndagakubitaho karinganiye, atari bya bintu bipika cyane, ako nako mu rugo. Ngengera makeup yo mu rugo nkagira niyo gusohokana. So nkakubwira nti rero ubaye udakunda makeup, isige, reba utuntu wisiga twawe nyine dutuma utandukana na wa muntu uko wavuye mu buriri, uko wari umeze, utandukane na wa wundi wavuye mu buriri mu gitondo. Nukubona, tuvuge nk'urugero, nk'abana bagusize mu rugo bawe cyangwa se umutware wawe bagiye mu gitondo, bakubonye mu gitondo, kora utuntu nibura, ikora ibintu byitwa isuku, ugaruke babona ko atari wa wundi basize mu buriri cyangwa se basize abyutse ameze kwa kundi. Icyo gihe bimotiva n'abagusanze, ukabona ko nyine nawe ukabigisha, nuvuga ngo bakwigiraho. Umuntu niba aje agasanga uko wakabyutse n'agafire ko mu mutwe, agasanga wa mupira, sinzi umukozi w'Imana Aline niwe wigeze kunsetsa, akoze ari ikiganiro yakoze ati, ugasanga wambaye umupira wa societe, hano hariho amasosi, ari umupira wa societe yawugusizemo mu gitondo, awugusanzemo wuziyeho amasosi, ese koko uba umuhaye iyihe nyigisho? Ese ubwo ni iki kintu cyiza aba akubonyeho? Tandukana na wa muntu wa mu gitondo yasize, asanga usa neza. Ibyo bizajya bituma umuntu akubona neza kandi abone ko aguhaye agaciro kubera iki? Isuku wakoze. Numara rero ugire wicarire uruhuke. Hari abantu benshi bashobora kuntu baba bakunda kureba iburyo warangije imirimo, ugomba kuruhura mu bwonko. Ushobora kuba ukunda indirimbo, ushobora kuba nkangeza nkunda umuziki, nkunda umuziki cyane, muzabibona. Niyo mpamvu kuri TikTok yanjye mujya mukunda kubona mbyina. Hari abakunda filime, ushobora kwicara ukareba filime. Hari abakunda umupira, ushobora gushyiraho televiziyo ukakurura channel itanga umupira ukawureba. Hari abakunda imikino y'abana. Hari umumama umwe yigeze kumbwira ati, jewe ikintu kijya kinduhura igihe mfite stress ni kwa kubona twana dukina, kubona utwana dukina nyine, bakajya kuri channel y'abana, bakuba utubebe duto cyane tuduhinza. Ati buryo nabaye stress cyane mu bwonko, njya kuri chaîne y'abana, ati nkirebera udukino tw'abana, nkareba twana dutoya ukuntu dukambakamba, utundi tw'imyaka 3 ukuntu tuba tugenda twiga nko kugenda, cyangwa se turimo dukoresha udukino runaka, cyangwa se uturushanwa. Hari utuntu bajya baha abana bakiri batoya tw'amarushanwa. Nk'umuntu mukuru agahagarara nko hirya iriya, none akabebe bagatondeka utubebe gutya ku murongo tugera nko kuri 10 cyangwa 20. Noneho abantu bamama hirya hakaba ari ababyeyi, bagatega amaboko gutya, cyangwa se bakaba bafite utuntu dushobora gukurura abana. Noneho utwana tugaturuka nkaha tukagenda nyine, akana akaba yakambere bakagahemba. Mama wambwiye ati, ngewe njya nduhurwa n'ibyo bintu. So igihe rero wacitse imirimo, gerageza urebe utuntu tukuruhura mu bwonko. Ngewe Mama Zulu nababwiye yuko nikundira music, nkakunda amafilime, nkunda kureba amafilime cyane. Ntabwo mvuga ngo wenda kuba nkunda amafilime nuko ndi umukinnyi wayo, ahubwo n'ibintu nisanzemo, n'ubundi njya kwinjira muri sinema nanisanzwe mbikunda. So filime rero ziranduhura. Nkunda kureba amafilime y'Abanyafrika, sinkunda kureba izo hanze cyane, zira z'Abanyakoreya cyangwa n'abazungu. Nikundira izo muri Afrika cyane cyane, Abatanzania, Abanyakenya, aba Nigeria. Izo ni filime nkunda kureba, ziranduhura rero. Ubundi nkikundira umuziki. Ushobora kumbaza uti, se Mama Zulu ko ukuze ukunda umuziki gute? Kubera iki? Ndagira nkubwire ngo ubundi hari abantu bigeze kumbaza bati, kuri TikTok tujya tukubona utwika. Naje ndavuga nti koko nibyo ndatwika, nkikomereza. Ndagira ngo nkubwire yuko namusubije ijambo rivuga ngo aba star, abantu baba cineaste, mbese abantu baba star, ntabwo twebwe life yacu itandukanye n'iy'abandi bantu. Nge nakunze kubita abasivile. Kwita umusivile rero nuko utari umustar. Iyo ukora ibintu bituma umenyekana cyane, utandukanye na wa muntu utamenyekana. Ushobora gukora ibintu ntumenyekane. Abo rero iyo umenyekanye cyane uba ubaye umustar. So nasanze life yacu, muzajye mubikurikira no mu bihugu byo hanze, abantu babakinnye amafilime, abantu bakora music, burya ntabwo bakunda kumera nk'abandi.
iteka n'iteka uzasanga bishimye, iteka n'iteka uzasanga bari babyina, uzasanga banezerewe, ni gake cyane ushobora kubona barakaye. Ibyo tubyisangamo, njye nisanga narabikunze kandi biranduhura cyane, biranduhura mu buryo udashobora gusobanukirwa. Nibyo bintu ngiye rero binduhura, ikijyanye na music, ikijyanye na film, ibyo bintu uko ari bibiri biranduhura cyane kandi bituma numva nishimye mu buzima bwanjye, meze neza. Iyo ntangiye kumva ndi stress ukuntu mpita numva nishimye neza. Nkakubwira nti rero igihe ukitse imirimo jya ureba ikintu wumva wishimiye kikuruhure mu bwonko, kuko hari ibiganiro byinshi njya ntanga mbwira abantu mwikunde, twige kwikunda, kuko iyo wikunze, ubushize hari ikiganiro nakoze ntabwo ndagishyiraho, aho mbwira abantu ko umuntu agomba kwikunda ugendeye ku bintu bitatu: kunyurwa, no kwikunda, kunyurwa no kwiyakira. Ibyo bintu ubifite bizagufasha kwirinda stress. Ugomba kwirinda stress, noneho ibyo bizatuma ubasha kuramba, yewe naho wagera igihe cyo kwitahira ugataha wishimye. Narababwiye nanabibabwira uyu munsi, ni byiza ko ugomba gukora ibintu bikunejeje utitaye ku wundi muntu ngo ese baravuga ngo iki. No, Mama Zulu niba ikintu nkishimiye numva ari cyo kinduhura, why not ntagikora? Ngomba kugikora kuko nshaka kunezerwa jewe. Nta wundi uzakunezeza, nta wundi uzajya muri wowe ngo akunezeze, ahubwo wowe ni wowe uzinezeza. Umaze kwinezeza abandi niyo baza biyongeraho, ariko wamaze kwikunda, wamaze kwishimisha, wumva ko wikunze, ibindi bikazana inyongera. Nicyo rero nagira ngo mbabwire. Ntabwo ndi buvuge byinshi cyane kuko iki kiganiro kizaza mu bice. Iyi ni part 1, izindi za part 2, part 3 nzababwira aho kizagarukira. Reka rero mbe ngarukiye ahangaha ngira ngo mbabwire ngo ndabakunda cyane, ngira ngo mbabwire ngo twite ku isuku yo ku mubiri ndetse no mu bintu, aho tuba, aho turyama, mu gikoni, mu masahane, mu bintu hose tugira isuku. Nitugira isuku tuzagira ubuzima buzira umuze. Murakoze cyane rero nshuti zanjye, ndabakunda. Imana ibahe umugisha. Bye bye.